Uyu munsi nageze hano Nyabihu muri Bigogwe ndagira ngo mbereke uburyo abaturage bino bafite isuku bafite amashanyarazi aya mazu yose mubona arimo amashanyarazi abana bajya kwishyura ibi basomye bize neza inzu zabo ziba zikikijwe n'uturima tw'imboga n'ibindi bakenera ariko ikintu cya mbere gifrap umuntu ni isuku bihari ni isuku bihari ku buryo aha hose ndi moca na hantu hakubuye hasa neza ushobora kwicara ukanywa icyayi ukanywa amata ukanywa akabyeri kawe ukaganira ku kazuba keza ururimi rw'u Rwanda rw'uyu munsi ikintu cya mbere bashyira imbere ni ubuzima bwiza isuku nubwo batari mu mujyi hagati ariko ahirengeye hose kure y'umujyi ikintu cya mbere ubona ni isuku ni umutekano ni amajyambere nk'aya ngaya y'amashanyarazi uru rusinga mubona izi nsinga zose zirinjira muri ariya mazu ku buryo buri muturage afite umuriro ntawe ucana ku gataduwa cyangwa se ngo acanishe peteroli abaturage bose bafite umuriro nagira ngo rero banyarwanda batuye mu mahanga mujye mwumva n'ibyo tubabwira ko twaje kubibereka imbona nkubone ku butaka bw'u Rwanda atari kuvuga gusa ngo u Rwanda rufite isuku u Rwanda ruratekanye ubu iyi ni umwanya mwiza wo kubibereka aha hantu turi ni muri Nyabihu Nyabihu mu gace bita Gatagara ikintu cya mbere nagira ngo mbereke abanyarwanda bo mu mahanga u Rwanda aho rugeze izi nzu zose mubona zose zifite amashanyarazi ni akarere gafite ubukungu bwo mu butaka kakagira isuku kakagira abaturage beza dore n'abana muri aho bana amakuru yanyu murabutse bari abantu bana abanyarwanda bo mu mahanga barabaramutsa jyewe mba mu Burayi naje kureba ibyiza by'iwanyu hano muri Nyabihu none ndimo ndabyereka bene wacu bene wanyu bari mu mahanga nk'uko rero muri abanyeshuri mu minsi iri imbere ni mwebwe muzajya mukora ibi ngibi si byo genda umunyamakuru hari wifuza kuzaba umunyamakuru uwuhe ni byiza cyane wifuza kuzaba ministre wowe urashaka kuzaba ministre ushaka kuzaba perezida wa repubulika muri benshi ni byiza cyane izo ndoto muzigumane kuko u Rwanda rw'ejo ni mwebwe ufite imyaka ingahe 13 wowe icumi wowe umunani ngaho rero murabeho Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde mujye muva mu muhanda mujye ku ruhande ugiye nitwa nde ufite wowe ni byiza cyane nitwa Karirima Ngarambe Aimable urabona ko abajije ngo urinde kugira ngo amenye ubuntu bavugana ngo ariwe ni byiza cyane ngaho bayi umuhanda mwiza murakoze musigaye amahoro nagira ngo nterekane ukuntu kano karere ukuntu u Rwanda rw'uyu munsi ruhagaze iyo ureba amazu nk'aya yose arimo amashanyarazi arimo akikijwe n'ibiribwa bimera ubukungu buri muri ubu butaka bwa hano umutekano ubona ko koko u Rwanda rugeze ahantu hashimishije abana bajya ku ishuri bakiga neza kuko babashije gusoma mu makayi babona neza nagira ngo mbereke n'isuku yari umwe mu rugo cyangwa ingo zose imigenzererano nk'uko mubibona ni ahantu haba hasukuye cyane ntabwo ari ukuvuga ngo isuku iri Kigali gusa ni n'aha ngaho umuntu aba aca abana nta gapapuro kahari nta kini n'ahantu hakeye nka hano wakwicara ukahanywera icyayi ukanywa amata
ni isuku iragaragara ahantu hose nguru rero Rwanda rw'uyu munsi tugira ngo dukomeze tubereke twe kujya tubereka gusa mu miji tubereke n'abaturage bari kure y'imiji uko babayeho yari karirima hano muri Nyabihu umunsi mwiza.